irindi kosa no ryabaye no ryo nsanaho natashyigiye cyangwa se natabonye mu maso yanjye neza no kuba nayafashe umuntu witwa Jackie akonjya kamwicaza kuri mikoro biriya ndabigaye I'm sorry to say that kandi zinaza ko mu bantu bigeze kumukoresha ibiganiro byinshi cyangwa se bimwigeze gukora nayo ibiganiro byinshi bibangombwa ko muhamagazwa bibangombwa ko babwira ati ya biganiro mu bisibe kubera ko bira biganiro nago byubaka ahubwo birasenya namwe mfata yambye ko kumara byo n'umva rero ngubwira ikintu gisekeje uyu munsi Nari buko ligisi cha. Niba nawe uri umubyeyi. Yego. Umuntu ngo yagiye ngo gusambana dareka tubyite gutyo tubyemere ko byabayeho. Yego. Uramufasha ajyayo. Aho kugira ngo urebe ikintu wazimangandanye iyo kintu ye kugira isura mbi muri society kandi uzi ikintu yaramariye society. Yego. Aho gwise wiruka ngo ushaka kubishyaho ka rubana. Banza wibaze aramutse ari wowe. Byagenda bite? Ese wowe ntushura kuzagwa muri uwo mutego? Genda ageze ku muhanda umukobwa amusabye lift. Ati ma lift wa mugabo uri umukire. Cyane. Mugabo arayimuhaye lift rwose nta kibazo na gito yakirimo. Umukobwa yagera mu modoka abarafitinze. Stress ya mbere yatangiye kandi yarabyukanye stress n'undi yakererewe arimo kwihuta nyo kandi stress ya mbere yatangiye. Yego. Abamunyujije kwa muganga. Urumva stress bitangiye kuba stress amunyujije kwa muganga nta gahunda yarafite. Kandi ngo yakererewe ku kazi stress yindi. Umukobwa arafitinze stress yindi kwa muganga mugejeje muganga akimara gupima wa murwayi ati verification muratwite. Umugabo ati nago giye dutwite bamenyuramenye uyu mugore mwa lift umwana si wagira umva tayari mu mutwe atangiye kuba stressé urabyumva atangiye kuba stressé aturamenyuramenye umuntu mwa lift umwana si wanje n'iki byose ahubwo ubwo Imana ishimwe umugabo waraza kuza ngo atarababeshya niwe wayinteye ati kandi ubwo washatse we yanasinzira akavuga ati mu murebe ahubwo nabwo boneze kandi neza avuga ati reka reka niwe wayinteye nabenye nta nabacika umugabo stress birazamutse n'izo kwa birazamutse urabyumva bati turapima DNA umwana maje kuvuga Baje kupima DNA hii. Mugabo agaruka mugabo ati rero nihangane. Twasanze wowe utanabyara. Stress. Mugabo ati baza abana banje none wowe. Mugabo none hata mu rugi we bavuye gatanabyara kajya ari abana bicaye kuvuga bose atayabwira umugore. Uwo nta mugabo murimo nanabisubiramo ndibera ndeba no muri kamera. Niba uri umugabo ukaba yambuye ubusa. Ugahura n'umukobwa. Ukamutera inda iyambure n'ishati uzinga amaboko wiyuha icyuya ushaka ikintu cy'ubutunga umwana wabyaye yego niba utabishoboye fata iyo ntuza yawe uyisubize mu ipantaro we kwirwikuramo imbere y'umukobwa w'abandi Sireka nangira imbasuzo ndetse mbifurize gukomeza kugwa neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi babwira ngo ibiganiro byo nagahoraho hano kuri My Entertainment ndetse na Inyange TV aho uyu munsi negereye muvunye kugira ngo tuganirwe tumaze igihe tutaganira reka mbanze muhe ikazi muvunye ngo hayi ikazi yakoze kumi ikazi kuri televiziyo yawe no kuri televiziyo yanjye kuri maisha yawe no ku Inyange yanjye yego umeze ute ku Inyange cha ubu noneho ibintu rwose mu gifaransa niho bavuga ngo ça commence à venir ubu ngubu byatangiye kugaruka mu buryo byatangiye kuza yego nyuma y'igihe gito cyane mani mwarishimye ko murimo gukora mwenyine aya ntagara ukwishima nawe ugiye kudufata dushyire muri ka gatebo ka babandi bishimira iby'abandi bagezeho kandi bari abandi barimo guhomba ko nabonye imihanda ryo kintu cyambere mwibereyemo urajya ngiye gute oya byarabaye kwera ko ribuka ko njye ku munsi wa mbere ino televiziyo cyangwa se ino Inyange TV mu launching bwa mbere nge narahageze yego nabatenga mu bitugo nibiganiro birahari cyane bwa kare akanyuzemo nago ndabizoye nago kugira ngo ariko kugira ngo usobanurire abanyarwanda cyangwa se bamenye ngo Inyange byaje kwigenekera gute kwako twaje kumva ngo yagize ikibazo ejo ngo bishobora gukemuka nyuma y'icyumweru ejo bukiye mu gitondo ngo siri ngo bayibaninze ahubwo abantu segara mu kare hagati bibaza ngo Nyagenze bite nkawe nk'umuntu wari uhari cyangwa se umuntu wari ukurikiye situation bimeze bite ngira ngo uko bimeze ubu ngubu inyangira hari
yego nubwo atari ya yindi gusa inyange zose zihora zera yego kuko byagenda kose ntabwo uzabona inyange y'umukara inyange aba ari umweru ya mbere barabizi buryo arimo gukora yahatwize hahiye iminsi mike cyane mu gihe cyatari cyarenze ibyumweru bitatu yari maje kugenda izamuka ariko byagenda kose urumva nyine iyo hatangiye kugenda habonekamo abantu bagenda barwanya ibyiza ntacyatuma ibintu bikomeza kugenda bimeze neza yaje kubaho inyange ivaho biturutse ku mavideo amwe namwe tugerageza no kurwana kugira ngo turebe yuko yagaruka biranga rwose tutire uko byagenda kose kuba byanze kandi ariwo muhamagaro twahamagariye kugira ngo tuze kubwira abantu birimo kubera ahangaha ndetse no kuzamura n'izo mpano zitandukanye nubwo buhamya butandukanye bw'abandi bantu ni iki cyakorwa kugira ngo noneho twe kuzima burundu tuza gusanga rero tumeze nka ya babindi bona mu kinyarwanda bavuga ngo ibyaye amamasa bayicunguye amarago sibyo bivuze uko byagenda kose niba muvunyi yari agihari niba abasikariti bari bagihari niba bamaji bari bagihari kandi n'ubundi iyo ngiyo bari bo bari barayikoze uko byagenda kose bivuze ngo nta kitashobora kugira ngo bongere bakore indi kongera gukora indi nyange turacyari mu nzira yo kongera kugira ngo tuyizamure nayo yongere tuyizanzahure isubire kuri kalibure yo ya mbere yari iriho ari nayo mpamvu dusaba abantu bose wari usanzwe dukikiye wasanzwe adukunda gukora subscribe ibiganiro mujye mubireba mu nsheri zami ni ukuvuga ngo uko byagenda kose iyo wakundaga umuntu cyangwa se ukunda ibyo akora mensher nta hantu twagiye turahari twagarutse n'ubundi dufite amavuta nk'amwe ya mbere yego ntekereza ko nta kindi kibazo gihari ubu ngubu mu minsi yashize nagiye mbona ibitekerezo by'abantu batandukanye kuri no show busy cyangwa se kuri runo ruganda bwacu dukora rw'imyidagaduro bavuga bati inyange kuba yarafashe umuntu witwa Skytu ikamwambura kugira igitangazamakuru nashaka kuvuga ikamwitirira bishobora kuba ari ibyo byabateye n'umwaku cyangwa se byatumye bagira n'ikibazo kugira ngo biriya bibazo barahuye nabyo ati ni akagambo nashobora kuba barakoreye ica n'imwe cyangwa indi uyu munsi bakaraboheye n'ibiba bibazo ese koko byaba biterwa n'icyo kibazo cyangwa kuba mwarafashe umuntu umwe mukamujyana ku yindi platform ntabwo nzi neza niba byaraturutse aho yavuye cyangwa se no ku bandi bose bagize amashyari ariko akagambane kuba karabaye no kugira ngo ijye kuvaho byaturutse kuri aho kagambane ntabwo nzi niba ari Skytu ntabwo nzi niba ari ya maji twazanye ku buryo byateza amashyari ku bandi bantu cyangwa se bikaba byaraturutse ku buryo twari turimo dukora muri ya minsi nyamwe nawe urabizi biragutangaje cyane kubona umuntu wari uri ku bihumbi nka 15 ukabona mu byumweru biramaje kujya mu 2023 biratangaje kuba wabona agacane yarebwaga n'abantu 200-300 wajya kubona mu byumweru birimo yarebwa n'abantu 70,000 abantu bose bahita bavuga ati namwereka ibintu mwari mukoze ni nko gutera ibuye ku karere ntabwo bibo nta cyari gutuma ishyari ritabaho ati cara wige rwose ati dore murayirinde muye murayirinde na benshi cyane bagiye bakurikiza amagambo bavuga bati naramuka agize ni na views 1000 tuzamugura icyo kumwe byaravuzwe hano mu biganiro hanga twakorerwaga iyo bakibivuga babona mu gitondo ikubise mu 2030 barumirwa babona ikiganiro SBO cya nyuma yaherukaho ijya gusibwa cyari gifite 2053 mu masaha 10 yari cara wige twari twakoreye hanga tunicaye n'uwundi Skytu arimo asobanura uburyo ki ibintu anatabaza abwira abantu bose ibintu birimo kugera biba muri show bizanga avuga ati nimudafatirana nimudatabara biraza kugera biragera iwa ndabaga ya uwo munsi mu masaha 11 za mu gitondo kubera ko hari ukuntu nibyukira nka saa 11 nkabanza nkareba muri social media uko byagenze jensiri ukabanza ukareba muri dashboard nk'umuntu ugiye kureba muri akawunti yiwe niyo sahane yacu mu gitondo urumva ntabwo wajya kunywa icyayi utabanje kumenya niba hari ikintu winjije ndebye ngiye kwinjira muri dashboard bahita bambwira ko ntemerewe kwinjiramo urumirwa biba birancanze uhita ukanura amaso ndetse ndeba hejuru n'imifuka y'ishati mbanabuze ibi bigenzi bituma nkagira imana ngira ngo wenda ni uko nsinzire mu gakeya ibi bitotsi birashira ndabyuka maje nkunywa amazi kubera nkunda kwinywera amazi mu gitondo ndabyuka maje nkunywa amazi ndongera nicara muri saro ndatuza ndebye yumva ntabwo bikunze mesaje ya mbere kuri whatsapp mpita nkumvitana n'umuntu ahita ambwira ati mani cyane yawe byagenze bite ko nanjye ndebye mu gitondo ahita ambwira ni bro wawitonze gato aribyo ntari nasobanukirwa ndakubwira mu kanya bahamagara undi muntu badamubwiye ntiwabonye ibintu byabaye abagiyeho akubitwa ati bize ni ibiki kandi noneho mani biranshanze banangiye kwitabaza abantu basanzwe babimenyereye iby'ama YouTube mani turapurayinga ibintu byinshi cyane kugira ngo turebe ko birimuze gukunda icyumweru cya mbere badusubije icyumweru cya kabiri icyumweru cya gatatu navuge rero ntabwo twakomeza kwicara dufite imiryango dutunze dufite abana bakeneye kujya ku ishuri dufite abagore dukeneye gutunga mu rugo natwe ubwacu dukeneye kurya ntabwo twakomeza kwicara kugira ngo turirire ibyo ngibyo anatanda reka tube dukoze indi niramuka inagarutse biri amahire cyane ko hari hariho n'umufungo turumva tuti reka tugerageze turebe ko nibura twagarura na adisensi kugira ngo umufungo ugaruke ibyo ni ibintu byose byagiye bibaho ariko
aho bigeze ahangaha yagaruka itagaruka ntamaze kwiyakira cyumuntu azaba cyo ntawe kujya waragendana reka tubifurize gukomeza guhirwa cyangwa se nibyo mugiye gukora n'uyu munsi nzire neza akaba bakurikiranye bwa mbere n'uyu munsi niba nashyari ririmo bazagaruka n'umuntu uko byagenda kose cyane nshaka kugira ngo uyu munsi tuganire ku nsanganyamatsiko zitandukanye ariko turaza kwibanda mu kubaka cyangwa se kugira ngo dusigasire ibyo twagezeho kugira ngo tubisenye ubwo buryo bugomba gusigasira uyu munsi mu Rwanda hari ikintu cyitwa ngo amashyari ejo ushaka kuba yavamo kwangana ejo ushaka kuba havamo ngo yitwa amarozi kwitwa amarozi ejo bishaka kwizamo ngo abantu ngo batonganye cyangwa se bagize ute ariko byose bishamikiye kuki kugitwa showbiz uyu munsi dukora ikibazo nibaza kano kanya nshaka kujya ngo tuganireho nshaka kujya ngo nibaze ngo niki cyakorwa kugira ngo uyu munsi ibyitwa ngo amashyari cyangwa se n'inzangano biri muri showbiz cyangwa se biri muri music nyarwanda bigabanuke aho turaza gufata ku makesa arimo nk'uwitwa Clara yagiye agirana na Sabe nawe biza gukubitana n'uwitwa nawe na Yago aho niho tuza kubanza kugira ngo tubanze turebere hamwe ese barapfa iki ese bakwiyunga gute ese hakorwa iki nshaka kugira ngo ubanze utunyuriremo muri make ubundi rero muhire hari ikintu kimwe cya mbere cyo nemera ngiyewe yego ubundi mu Nyarwanda baravuga ngo iyo umwana umubwiye ngo nakubita uwo yanga kubita uwo basangira yego urabyumva yego kandi burya ntutegeze yuko ari ukaba mwanga byo kuvuga ngo nanakwica nagira gute sibyo ni ukuvuga ngo abafite impungenge ko ari bumucuri abafite impungenge ni natwo turuba bagenda ajya gukoraho n'undi yaba yakoze ugasanga niwe bafitanye utubifu twa buri kanya ntazibana zidakomanya amahembe ariko tubanze twibukiranye iyo bavuze ngo ntazibana zidakomanya amahembe niba inka zibana gutya mu rugo sibyo cyangwa se ari inyana ziri mu ngombe zibana gutyo kuba zikomanya amahembe ni uko zihorana zibana yego ariko burya ubimenya neza ko nta rwango rurimo iyo hari indi nka iturutse muri indi kikazizamo nibwo uhita umenya ko zanga zitari zifitanye urwango iyo migani rero yose yagendaga iganisha ku mubano n'ubumuntu abanyarwanda bari bafitanye uyu munsi icyo twise showbiz cyangwa se iyi show business ndabona njye itakiri show yamajije kuba business ariko ishamikiye ku kigo urwangano nanone byo kintu nshaka kugira ngo wumvishe iramutse yari show business uyu munsi wa none twaba turimo gukora ibyiza kugira ngo tubone uko ducuruza none ikibazo cyaje kuvukamo turimo turakora ibibi kugira ngo turi gucuruza amabi turimo turacuruza amabi kandi wajya kureba ugasanga ni akazigo k'abantu batarenze bane bakoze ako kantu cyangwa batanu bakoze aka kantu uyu munsi niba atarifata ku mavuta ni Yago ni Clara ni Sabe na za nkoma bashyize zo ku ruhande ziza kuvuga ibyo zitazi nazo zikaza ni kuvuga ngo bose iyo babonye hari akantu kabonetse buri wese araza akicara ngo ni umusesenguzi undi ngo ugiye gute akaza kuvuga ibyo atanazi yego kubera ko yari ari hano kuri grid aho dukorera yumvishe muhira arimo gukora ikiganiro hari hirya avugamo akantu yumva n'agapfu kandi muhira we yari azi aho kava azi n'imvo n'imvano yako nanjye nkahita mfata mikoro bakantera kamera nkaza kuvuga ibyo ntazi yego urabyumva yego byumva neza ari nabyo birimo gukuramo urwango rwo kubona abantu basubizanya umunsi ku wundi Clara yasubije kamarade yaje avuga ibyo atazi undi yagize ntuzi ndakubeshya ntabwo nkubeshya hari abantu bazi ko iyo ubonye mikoro cyangwa se ubonye kamera uba ugiye kuvuga ari umwidagaduro ari umwidagaduro ariko twirengagize kuri muri kwidagadurira ku buzima bwanjye noneho iyo yajemo na famiye noneho ni ikindi kibazo se umuntu aguharabika akazanamo na famiye ubundi kera afata ku mavuta hari ukuntu yajyaga gukora showbiz atinjira mu miryango y'abantu akaza akakwandagaza akakwica burundu umuntu wese akumva yakurangije ariko agitangira kwinjira mu bintu by'abafamiye byamubereye ikibazo sosiyete yahise itangira nawe ku mwaka yego urabyumva neza batangira kumutuka batangira kumubwira nabi bivuze ngo yaba twabikoraga twebwe ubwacu ukataka muhire mwicarana hano kuri kamera ukataka muvunyi muhorana ahangaha ariko ntiwatake famiye ya muvunyi kuko njyewe njya ngira umugisha n'umugisha nigirira nta muntu wari wataka famiye yanjye kuko njya nibaza umuntu wayataka ikintu cyamubaho nkumva sinzi icyo ari cyo njyemamo n'abazanagongana urabyumva so ariko nanone ugasanga kugira ngo bakwatakire famiye nawe watanze icyuho niyo muvunyi nicaye ahangaha ntigeze nataka famiye y'umuntu ntabwo ntekereza ko uzaza kuvuga kuri famiye yanjye yego ikurebaho iki wakivugiye muvunyi muhorana wakivugiye muvunyi murarana aha ngaha muri aya majoro mu mihanda musangire umuceri kuri giriti muvunyi mushobora gusangira mitsingi aho ngaho urabyumva akaba ariwe uvuga yego ariko mama yake wibereye mu byiwe
udafite hana urera cobi utaje nagaragara n'umunsi n'umutana mubona muri byo birori kumwataka never know ushobora gusanga nafite izindi mbaraga ushobora kwatakisha zo zikomeye yego icyo ni kimwe icyo ni kimwe icyakabiri ubundi urugwango nirwo rubuze gutuma ducuruza muhi nawe kuhari uru rwango nge nago navuga ko ruraza gutuma ducuruza ahubwo uru rwango ruraza kudusiga icyasha ndetse niruma kudusiga icyasha muri twe turaza kubigiramo ibibazo uyu munsi nshaka kugira ngo dukiriringe cyangwa se tuvuge ukuri ku bintu bihari iyi ntambara yaje gusojwa cyangwa se yatangiye n'uwitwa Karara aho yashyize video hanze iyo video abandi bayishamikiraho yego bazana makuru atandukanye sinzi bazana mu bayifashe aho ko yaragaze mu madirishya uko ngo yakuruye ngo yakoze zoom ngo naga telefone ngo ko ngo kamake nkibaza ga telefone kamake gakora zoom gute kurya ibintu bigaragara ibyo ntago twiye tubyitaho kaba mu gitoro ngo babyutse ngo bazanye ngo umugore ngo wari uhari ngo ushinzwe ngo niba ngara ibikintu biki byose kumani kamarido ibyo byose byarabaye nyuma baza kuzana ngo n'umugabo ngo wari wambaye agapfukamunwa nene namubonye ari gupima igipango ngo hano hantu gusabye ngo rero ngo atari kwanyura nkibaza se sabe sabe ni buriya igitungo rini burya buriya ni kira inzovu ni inzovu ese inzovu ari kiri igitungo ese na indi ya ufite se ubumushyiriyemo igitungo ni imvubu se ni imvubu ibanza ari imvubu ko unyamona kivamo ari kinini oya imvubu niyo yo mu mazi nini kinini cyane kabisa nkibaza ngo ese sabe ari ku rwego rwo kubangana n'imvubu kurya atace ku muryango niba urupima metero imwe na santimetero niba mu muryango nta muntu urumva ibyo bintu bagiye bazana nge mfata ngo mbere yuko tugera naho ngaho mbere yuko tugera ngaho yego nge mfite akabazo kubera iki nkuru za sabe ari kararuzi breaking icyambere cyo nabonye nuko ushobora gusanga ari bafitanye ikibazo kubera ko niba ari umuntu bagiranye ikibazo ku munsi wa mbere ikibazo akakizana akakigaragaza akavuga ibintu bidafite ibimenyetso none akaza kubona ibimenyetso ni gute uyu munsi atakongera kuba yabwo none se ubundi reka mbanze nkubaze ko twebwe hano mu Rwanda dukora ibiganiro tugakora ibintu byose ariko bishobora kugira ikintu muri ya sosiyete yego kuba waza kutubwira ngo Sabe yagiye guca inyuma umugore we cyangwa yagiye gusambana na runaka iraza kudufasha iki nyine kubera ko nibyo nibavuga nyine ngo akabigase ko nk'akeza kandi uriya muntu ni public figure n'ubundi uko byagenda kose ikibi cyose yakora tuba tugomba kukivugaho ariko ari nka Karangwa wenda mu majyaruguru abikoze se twamuvugaho nyine nabajije kumuvugaho iraza gufasha iki sosiyete nta kintu mbona biraza gufasha sosiyete kubera ko n'undi ni ukumusiga isura mbi bigaragaza nyine imico yakoze kandi atari wa mbere ukoze atari nawe wa nyuma uzayiko mwitegeye gushaka igikombe cya Afurika Amavubi yanganyije na Nigeria yego ubundi Osman Dembele mu bataka isi ifite kuri munsi wa none aho kugira ngo tuze kuvuga ku Manzi Thierry yafashe umwataka wa mbere ku isi turimo turaza kuvuga uwasimbutse igipangu ngo yagiye gusambana wabyumvise ikibazo cya mbere gihari yego urabyo ni Victor Osimhen Victor Osimhen sibyo I'm sorry nari mvuze Osman Dembele yese ko ibyo ya football si njye nyine Osman Dembele ubu ngubuye bere muri Paris Saint-Germain yava ni Victor Osimhen sibyo yego nango turimo kuza kuvuga ukuntu ntwari fiacre kandi wabonye ko byanarebe ejo bundi nabonye ikiganiro kwa Irene umwana w'umukobwa yaje avuga ntwari fiacre wenyine ugiye mukunze kandi ari we yivugira yego mbona cyare mbona cyarebwa abantu baragikunze bya hatari ariko ngo kubera ko tutari buze kuvuga ngo bamufashe video arimo gusimbuka igipangu kandi urumva kumufata video arimo gusimbuka igipangu hari urugo byo kuruyenzi biri buze gusenya yego sibyo kwa rusange rufite n'amahoro rufite umutekano gifite amahoro gifite umutekano uno mugabo arimo kuvuga ya Sabe nako nina mbona n'umunsi n'umwe kuri kamera cyangwa kuri mikorongo yaje gusubiza umuntu yego ari jejejeje abayibere inyuma bakamuvuga ngo urwo rwango bavuga iryo shari bavuga gira nta n'umwe bari bahuranga rimubwira ngo wenda bizugira ishyari usibye bano batumirwa kwirwa dupfa numira uyu munsi ejo nakongera kumutumira akambwira ngo runaka ngo yarambujije nkabimenya nkicecekera muhi twakoze inkuru zirimo kubaha kuruta uko turibuze gukuba izirimo gusenya uyu munsi wa none waguhuza na Karara ni ikihe kibazo wamubaza uyu munsi aka kanya reka tubane turebe ku bihari ikiganiro yakoze bwa mbere cya kiganiro ya breakinze bwa mbere uyu munsi yagifite hafi views zigera hafi 1500 mamya neza ko ariyo n'iki kiganiro afite cyarebwe n'abantu benshi kurusha ibindi biganiro byose icyambere n'iki yakoze kuri ya breaking ya mbere kiri mu 1700 ngira ngo
Ego. Cyane mamaganirani nka. Ntabwo nabyitegereje cyane ariko ndubwo nenze ko wenda ari cyo cyambere kidekeje ubundi. Icyo noneho kanu kanya cyamaze kumukoresha makosa kuno rubuga dukorera rwanki rwa YouTube. Niba kanu kanya kigano cyamaze kuba cyasibwa ndese amakuru akavuga yuko bamuhaye nuza strike abazi gukoresha YouTube bazi cyo bisobanuye ariko hari ibintu bitubahirije. Nkibaza ngo aka kanya nyungu iri he buri yaro ushaka gusanga wenda bamuhaye nk'akantu kajya gutuma apogozamo gake bikaba ikindi kintu nakwita ngo no kugabanya saga none irindi kosa no ryabaye no ryo sanabo natashyigiye cyangwa se natabonye mu maso yanjye neza no kuba nayafashe umuntu witwa Jackie akonya kamwicaza kuri mikoro biriya ndabigaye I'm sorry to say that kandi zinaza ko mu bantu bigeze kumukoresha ibiganiro byinshi cyangwa se bimwigeze gukorana nawe ibiganiro byinshi biba ngombwa ko muhamagazwa biba ngombwa ko babwira ati biba biganiro mu bisibe kubera ko biba biganiro nago byubaka ahubwo birasenya namwe mfata yambiye ko kumurabyo uyu munsi nari gukora igisi cyaha ubona kuva 2018 nkore ibintu byo kuri YouTube kugeza uyu munsi wanone kwita 2024 bambe mu 2024 yego je nago nitaba kuri ribu n'umunsi numwe ngungu ino sawa nengi chigani wa koze ngungu sawa nungu mwakura nye ngungu ujire kutu habe nana telefone na ina achira ima warning ibjo na koze nwane ni mwandi iba za niwa nyakuwa mfuji ziware mwanjira bisieri afuga tinonje gutanga warning kumunu za kore shumunuru naka kose bidache emu jitondo nyuma ya saga ni wazo jose warufite sosieti yama je hukuita miugufite ugai tutumira wamu Ningo kuzagabwa none nje guhangana byeruye. No guhangana ariko. Njebo nje guhangana namwe. No guhangana. Urwego rw'igihugu rw'ubugenza cyane. Mwara tuvuye ngo ntituzakoreshe muhire Thierry. Babe muhire Johnson. Yego. None wongeye ndamukoresheje. Ikiba kibi. Ikibe kibi. Sindi umunyarwanda. Wese umunyarwanda. Kandi ongereho ngo bamaze kumenya yuko umukobwa yishurwa mbere yuko akoreshwa ibiganiro. Kandi koko ntago yateka kuva ku gisozi kugera inyamirambo aje gukorera ubuntu. Ako nako kongero nayo matiki byanze bikunza ugomba kuyashaka none kandi nabwo ngira ngo atari make icyakagira abonya siga yanwa zanzoga zazi n'izabahungu biwandi babahungu biwanyo banwa nazo zizeze kandi zanzoga abahungu biwanyo banwa bamamaza ubwo simbizi simbizi je buranje hari ibintu najya ntindawe reka giye muhe kunwa no burenganzira bw'umuntu yego nina impamvu ngiye ntazura kuzana kuri kamera ngo mvuge ngo ngiye ngo reka da umuramenye ngo singe inzoga ninduzingurira Azironga zindi ushobora kuzigurira Azironga zidafite cyari buze kuntwara kuba nayo inkoje nta kibazo kirimo Ibyo nta kibazo rwose Sibyo keretse ngo nibafata ni kazi bambe ni kamya burarirwa bakagirwa bati wowe ujuza mwijoro ntukaze kumanywa abantu batazakubona cyangwa zakabwira bari bati mwebwe kwanza kimwemere no gukingura mujye muzicururiza mu gikari urumva kibaye kibaye kibazo ariko niba kunywa k'umuntu yasoma hari urenganzira bw'umunyarwanda wese azibye kunywa mu rugero Yo vya kunwa mu rugero yubishobora nazireka ariko utabishoboye anwa mu rugero kugira ngo bitaza kubangama ubuzima bw'abandi Ikibazo rwo nshaka kugira ngo nkubaze nange nibaza Sabe ko tuzineza katazaza kuri kamera kwako sirimwe sikabiri yagiye ahura na saga ariko akijije kirakaruca karumira Hagati yakarara cyangwa se Sabe haruzaza kuba yasaba imbabazi cyangwa se akavuga ngo Nsabye bazi kwera ikintu iki niki nunda kaza akavuga ngo nsabye imbabazi. Buya rero hari ikintu kimwe kibaho. Wibuka ko nayago yavuze ngo umunakabumba kunsaba imbabazi. Natansa imbabazi uzareba izamubaho. Hari umugabo umuhanga umwe yaravuze ngo il faut me faire les imbéciles avec le silence. Buya niba habaye ikintu kimwe kibaho cya mbere kigorana. No gusuzugura umuntu. Yego. Umuntu akavuga ngo kamusuzugura, none musuzugura byo kwa muri iki? Ugaceceka ukamwihore. Buriya kera ari experience imwe twigeze kugira ona agaca uzi inkoko ndakabone ugiwana gatiyo kaje gakubita umushwi uko ni inkoko isigara ivuga ira papa ziga kubita ikagira kuti kagira kuti ejo kagaruka gakubita indi ega papa nabwo ikongera ikavuga kagaruka gakubita indi kandi ubwo ngubwo ariko agaca karimo kugenda kitwara yamishwe yego uzagaruka nzakuvuna wowe n'umwari umwana wancunze wagize gutya urarurimi rwazo ubanza ariko ziba zivuga kandi ari uko nguko eh nugaruka Uzasanga nakwiteguye utanu zancika n'ibiki byose ejo kagaruka ahubwo ni nacunga nabikazakubita yo urabyumva neza none wereka rero rimwe kazaza gakubita uyu mbata mbata zera taruka kagubisa mbata yicetekera
Ese bitogo byo muntu ni byandi umuntu yajyaga abyara umwana bakagubaye ngo murasa mu bitugu mwasa mu bitugu kubera gutirebayo ibase nango mwirugo
ngumwe kwa data we nguzi ko mutere ngabana ngarasa namuhire mwirugo neza neza ngo bitugo arisha urimo kubivuga niwe wakoza akazi abizi ko umwana ari nuwe niwe munyakazi ari nje usanga we yarapimije DNA abizi ko umwana ari uwe eh wowe gakomeza ukarera ukarera sha ahubwo yakusa asanaye mu bitu eh oya ari umugabo witwa ari umugabo ngira ngo niba ari nyiri byago sinzi ko niwamwize wundi niwe muntu wagize ingorane za mbere ku isi kuva yabaho umugabo yarabyutse mu gitondo yigiye mu kazi yego wundi niwe bona ibindi tujya tuvuga ngo stress umugabo bamwise stress ngo nitwa stress kandi kugira ngo umve ko yanabaye stress koko papa stress yarabyutse mu gitondo yigiye mu kazi ameze neza ari mu gitondo yibyukiye rwose atayari nta kibazo aragita afite stress aragenda ageze ku muhanda umukobwa amusabye lift ati ma lift wa mugabo uri umukire cyane umugabo arayimuhaye lift rwose nta kibazo nagito yakirimo umukobwa yagera mu modoka abarafitinze eh stress ya mbere yatangiye kandi yarabyukanye stress n'umundi yakererewe arimo kwihuta nyako kandi stress ya mbere yatangiye yego aba munyujije kwa muganga urumva stress stress bitangiye kuba stress amunyujije kwa muganga n'agahunda yarafite kandi ngo yakererewe kukazi stress yindi umukobwa arafitinze stress yindi kwa muganga amugejeje muganga akimara kumupima mu rwayi ati versation muratwite umugabo ati nago gye dutwite bamenyura amenye uyu mugore mwa lift umwana si wagira umva tayari mu mutwe atangiye kuba stress urabyumva atangiye kuba stress aturamenyera amenyera umuntu mwa lift umwana si wanjye n'iki byose ahubwo ubwo imana ishimwe umugabo waraza kuza umugore atarababeshya ni niwe wayinteye ati kandi ubwo washatse we yanasinzira akavuga ati mu murebe ahubwo nabwo noneze kandi yaza avuga ati reka reka niwe wayinteye nabenye nta nabacika umugabo stress birazamutse noneze uko birazamutse urabyumva bati turapima DNA umwana amaje kuvuga bajya gupima DNA umugabo agaruka umugabo ati rero nihangane twasanze wowe utanabyara stress ubwo ayo atibaza abana banjye none umugabo none hatamurugo iwe bamubwiye gatanabyara akajya ari abana bicaye kuvuga bose ataye yabwira umugore nta kindi kintu yahise afata imyenda n'ibintu byose ahita asohoka ahita afandika ugahanga ahita avuga ati mu kibazo tatu ya stress ati njyewe ni stress ubu nitwa stress nabaye stress yabaye stress nizi urambwira none rero nawe stress yabaye stress urabyumva iyi mihanda nabi byabaye stress ibintu byose umuntu arabyuka mu gitondo byabaye stress ubanza gukora ikiganiro ari stress urafungura YouTube ikiganiro cya mbere ubonye ni stress urafungura ugasanga YouTube ibaye ibaninze ni stress urajya kuryama ugasanga ikiganiro cyanyu murebe nacyo ni stress ibintu byose ntibakirebye urajikubitaho nta byuzi kigira ni stress baragutwara ibyo byarekwa kandi ibihumbi ijana ni stress ubuze tujya dukora ibyo byose ko byabaye stress gamba ni mwiza ukwiye nawe muhiye ibintu byose ni stress umuntu arabyuka mu gitondo avuga ngo YouTube yari ifite miliyoni imwe n'ibihumbi cumi n'icyenda umwana araguca baraguhutaje ni ikibazo uramukubita kubera stress none wumva ngo mbwire umuntu arabyuka mu gitondo ngo YouTube ngo ifite ngo ifite ibihumbi miliyoni imwe n'ibihumbi cumi n'icyenda ngo none mundebere ngo bagabanye ibihumbi ngo icumi biragiye kandi ubwo ifite miliyoni imwe n'ibihumbi magana abiri nizo nazo ni stress kuko turimo tubona ko dukorana n'abantu kalibure yabo tubona stress mana we abantu ntibakibasha kubara neza ibintu tubivamo kandi njyewe ibintu nzabivamo amaherezo muhire ibi bintu se wabirekera de nubivamo bizagukoraho njyewe njyamona amaherezo nzabivamo ugomba kubibamo nabyo bikakubamo niyo gahunda ihari none se ubungubu tubikoreye iki koko ikintu kuri no kesi ikintu cyari ni kimwe reka mvuga ko dushonje duhishiwe kubona sabe ashobora kuba yaza nubwo tutabihereza amahirwe ijana ku ijana nkakaza kuvuga ntabyo tuba ntabwo tuba amahirwe njyewe ndabi ijana na mirongo itanu ku ijana ko sabe nta kintu azavuga kuri YouTube icyo tukireke karara we ibyo byose kano kanyusha kuko bamukubise iki kaka niba ita ngo ni kakaritiko kamujenyuko kaka niba ita ngo nibuza ni kano uzarya kamwe ngo ni umutego w'ihene bayita ngo iki bakamugobetse bakamugobetse nawe ubwo kano kanyusha gusanga niba yari afite amashagaga ari kuri mirongo icyenda na gatanu ku ijana uyu munsi uba ugeze kuri mirongo itatu na gatanu yego twikomereze ku kindi kiganiro cyangwa se ku yindi saga yaje guteza ikibazo y'uwitwa Oda Paccy aho yakoze ama interview asa nkaho arimo kwamamaza indirimbo ye cyangwa se kugira ngo abanyarwanda bayimenye ubwo akazanamo izindi ishu ziri hagati ye n'uwitwa Lick Lick cyangwa se Mbabazi Isaac biriya bintu wowe wabonye bikwiriye nk'umubyeyi cyangwa se nk'umuntu wubatse ikintu cya mbere nshaka kubanza kubaza hari hashize imyaka igera nk'umuringahe nta ndirimbo ya Paccy tubona nyuma y'igihe yari yasohoye ejobundi Paccy ni umwe mu bantu bamaze igihe kinini cyane muri aka gakino
abimazemo imyaka irenga 12 cyangwa 15 gucyo nkaho ngaho ni ibintu amenyereye ni ibintu azi neza sibyo yego ndimo ndashaka kujya mbanze nibaza akabazo gato mbere ibintu bya Rick ni ibintu byo gutwara kujya kuvuga kuri Arabia livarone no Arabia ibintu bya Rick ni bifite inzego z'umutekano inzego zibanze inzego za leta byanyizemo yego cyo ni cyakabiri ibintu bya Rick biza bikurikiwe n'indirimbo gute kariho mu gitondo ndi buze guhimba igisigo ni nyihimba ndi njya kujya kugivuga bite njaka buryo kandi buze kwanza gushwana na Johnson cyangwa se ndi buze kugira kindi kintu ndi buze kuvuga cyasagarunaka kugira ngo abantu bahugire kuri njyewe igihugu cyose kigaruye kuri njyewe mbona uko cyuruza ibintu byaje ikimenyimenye nuhamagara order pass ukamubaza kuri bira bintu bigasoza atakubwiye ngo mwibuke indirimbo yanjye yitwa gutya ngo ndetse muze no kumpiningira ibase kandi ngo sibyo warumuhamagariye warumuhamagaye ugiye kumaza kuri Rick Rick kunshingano za Rick Rick kugiye kumaza kubera kandi ibyo bintu yavuze ya promoting arajya kubisoza bavuga ngo by the way ngo nasohoye n'indirimbo ngo yitwa gutya na gutya ntabwo kigikeri Rick Rick ntabwo mbizi neza ngo nigeze njya mu rubanza rwabo rwo kuvuga ngo nabyinjiyemo mbimenye gusa ikintu cya mbere cyo mpamya cyo umuntu w'umugabo ubyara umwana namufateho responsibilities uwo nta mugabo murimo yabigoye kabisa uwo nta mugabo murimo nanabisubiramo ndeba no muri kamera niba uri umugabo ukaba wariyambuye ubusa ugahura n'umukobwa ukamutera inda iyambure n'ishati uzinga amaboko wiyuha icyuya ushaka ibintu by'ubutunga umwana wabyaye yego niba utabishoboye fata iyo ntuza yawe uyisubize mu ipantaro we kwirwa uyikuramo imbere y'umukobwa w'abandi oya bashakishe nuza za ice oya njye mubwira cyo niba ubizi neza ku rwego uriho nawe ubwawe cyangwa bashaka ingufuri ikonje sha niba urwego uriho utari wabasha kwihaza ngo we warya gatatu ku munsi cyangwa kabiri ku munsi ugatangira gufata umwana w'abandi ugatangira kumushuka nguze kuza kureba ko wamukura mu undi muntu uri buze kuza kubagora yamara kuza ukamubwira ngo niyirwarize nawe ubizi neza ko nawe atarabyishoboye kwibeshaho wenyine wa mugabo we ibyo bintu ni fo uzugabo ibyo bintu ni fo kabisa uri umugabo w'akagabo ntabwo uri umugabo ntabwo ari umugabo urabyumva ntabwo ndimo kuvugira kuri Rick Rick yego kuko simbizi neza sinzi uko bimeze ko njyewe ntabwo iyo numvise uruhande rumwe ntayo numva urundi ongeraho ngo n'aba bagabo nabo badakora inshingano kandi aribyo turimo tuvugaho umugabo wabyaranye n'umukobwa cyangwa wabyaye n'umugore ntiwubahiriza inshingano ntiwubahiriza inshingano z'abagabo sha wa mugabo ufite ikibazo muri wowe ariko se yego urabahannye nk'umubyeyi da ariko se birakwiye kuba indirimbo ipromoting iraho amatiku ni ikibazo cyane gikomeye reka nkwereka nk'urugero reka dufate imibare n'imimenyetso njyewe ngo nakoresha imibare n'imimenyetso ibintu biba bigaragara kandi byumvikana aka kanya ikiganiro ejo yakoze avuga ku bantu bagiye bamuharabika cyangwa se bagiye bagaragaza yuko ibyo yakoze cyangwa se ibyo yavugiye muri RBA atari icyaha ikiganiro kano kandi kimaze kugera 440 mu masaha 20 mu gihe video cyangwa se indirimbo ye imaze iminsi 9 imaze kugera 188 bivuga ngo iki kiganiro cyonyine yakoze byanga bikunda niba hano kuri bivuga ngo indirimbo yagombye kuba yari ifite 40 bivuga ngo hano niba hano kuri mu page matri kone 40 iyo byose muri dashboard arimo wenda nka 45 no niba iyi ndirimbo ifite 188 ke ku munsi 9 wenda handi biragaragaza 92 gutyo ntago birimo kuko biragaragara ko na hano ari uko bimeze ahubwo byamaze hasi arimo imisitari maruka cyangwa se akavi nako katari mu ibara ry'ubururu ry'ubusore nuko ibintu bimeze nuko ibintu biba bigaragara nibaza ngo ubwo ino podcast yahubwo yayizanyaga ajya akora ibiganiro byinshi yakigora ibiganiro byinshi ariko ikibazo se ni kimwe natavuga amatiku murabireba cyane cyane ko twumvishe ko ngo nyuma y'uko ngo Brian ngo ashaka kuba yamaze gusezera hariya kuri iriya televiziyo ushaka gusanga ari ugiye no kumusimbura wamenye gusa njyewe ikintu cyose cyo neza ikintu nari nibwirwa na nyiracyo ikintu gihe atari yazanga amamirize biragoye ko genda kukibwira abantu n'ubu tuba dufite ibintu byinshi bya biravugwa ariko ikintu cyose bavuze ngo biravugwa nta inamenye ukuri kwacyo ukigendamo gake ukigendamo buhoro yego ukigendamo buhoro kabisa muyi
Nago mpamya neza nashidikanya ko nawe uramutsuri umubyeyi wakishimira kubona umwana wawe. Mm. Ariyo barimo gukoresha mu gupromoting ibintu byabo. Yaba ari ikibazo. Umugabo mwaryamanye mwese muri mu buriri mwambaye ubusa ukaza kumuhindura imbwa ku karubanda. Byabigoye cyane kandi. Bagombye kufita ikindi cyubahiro umugomba kurutuko waza kuza gusobanura ububi bwe. Yego. Ese ububi bwe muri showbiz uraza kuza kubikora hiki? Imyaka 10 n'ingaya cyangwa se imyaka ingaya umaze urera umwana wawe? Wakomeje ukamurira ariko nawe ubundi kutabuza amaboko. Abarimo gufata rikiriki ngo eh muno umugabo ugize gutya none se nyine nawe ni ikimuga. Na nyina nawe arishoboye. Numwe mu bagore tuzi impa imbirimba nyanga mu Rwanda. Buri hari abagore mba nzi neza mvuga ni uranga nita pena. Nago haza kumutereza ngo wanje kumufashiza umwana. Ibyo se bimubwiye. Ese ko yirwanyeho? Young Grace nago haza kumutereza ngo wanje kumufashiza umwana. Ese ko yivuze ko yashakaga umwana? None se nyine. Niyo bamwe niwe wabwira ngo rero nabantu bakobwa nabo duhaye turebe. Iyo umuntu nako muri rusyo ajya kumana ingasi. Yego. Byabayeho. Wagiye gutandaraza na muntu koherejeyo. Uragiye birabaye. Niba ugize umwaka bikaba niba atari warabitegu utabishakaga. Bigende bite. Menya nyine uko byagenda kose. Byakira nyine ibiganza. Byakira nyine menya wabaye indushyi. Ugiye guhangana nabyo. Byakira n'ibiganza byombi. Nugira umwaka ugahura n'umugabo w'imbwa ntagufashe n'ibiki byose. Yego. Irwaneho nyine nk'umuntu w'umugabo. Ntago kuba umugabo ari ugutunga biriya bintu byo mu ipantaro. Irwaneho nawe nyine nk'umuntu w'umugabo. Ureke warwana ku mwana wawe. Ureke warwana ku buzima bwawe. Na utere imbere y'ibintu byo kuzajya wirirwa mu mashobi zanga mu ma social media runaka yanze kumfasha runaka yanze kumfasha ubundi se kuba yanze kugufasha wakifashije wowe ndetse ntabwo tuzi abagore benshi cyane hano bifashije yego neza tugana ku musozo nshaka kugira ngo ugire nka message ugiye kuri bari gukorera kuri ino platform uyu munsi natwe dusigaye duhuriyeho ubagira inama ndetse ugira inama n'abantu bakurikira ibino bintu bitwa ngo na matika za kuri tubuga sanga inama ya mbere kamande ngubwira ikintu kimwe kibuga yego tubanze twibaze inama ndazigira abanyamakuru sibyo yego cyangwa ndazigira aba influencer cyangwa ndazigira abantu bose baza kuvuga uwari umu influencer uyu munsi nawe yabaye umunyamakuru ngo nge ndimo ndibaza no uwari umunyamakuru nawe yabaye cyikancha kare abanyamakuru hananirwa kubatandukanya n'aba n'abavuroga n'abandi ba influencer b'igihugu bose babaye abanyamakuru umuntu urasanga niba ari kuri Twitter niba ari X hari abantu bagakabye bari rero banze mbabwira ikintu kimwe bakuvuga kurusha uko reka nkubwira ikintu kimwe turi buze kwaza gutandukanya eh umuntu wese uri bwumva ajya muri aya matiku umuntu wese uri buze kuza kumva kiri analize kuri aya matiku wose umunyamakuru noneho mbibire nibanga abantu badukurikiye umuntu wese uri buze kuza kumva ibintu byanga wa mugana ukamera nko kuri gifi ukabanza gutega amazi y'ingujonjore wose umunyamakuru kuko umunyamakuru wize ethics wize amahame n'imyitwarire bigenga itangazamakuru ntabwo uri buze kumubona muri aya matiku yego kandi ngo uri buze kumubona azana analize kuri ayo matiku ntibyashoboka abo muri buze kubona bose baza gusubizanya no kugira gutabo sa abanyamakuru ni babandi babyutse mu gitondo kubera yuko bazi kuvuga kubera yuko bahawe platform yo kuvugiraho bakaza kuvuga uwo nguwo niyo bamureze muri libu bavuga ngo twareze umunyamakuru iyo ugezeyo nyakubahwa bwana murangira beats yari arabwira ati zana ibyangombwa byawe akabona uwo abantu uzamuyiranga muntu nta na perimu natunga urabyumva zana ikarita ikuranga ikarita ikuranga ugasanga ni agakarata karanga muntu wa mugani w'abarundi none se kuba tubwiye ngo ni umunyamakuru waje kureka zana ikarita yari amusi nk'umunyamakuru ukayibura igitangazamakuru ikora se niba cyanditse muri RDB ijwi nabyo none se uyu muntu turakira ikirego turakira ikirego nka mayibowe yagiye kuvuga undi nuriraza nk'umuturage tumwagira nk'umuturage waje nk'umunyarwanda kubera ko icyangombwa wamusanganye ari irangamuntu n'umwemfuruwensa ari ikarita yabaye imfuruwensa itangwa aha ngaha mu Rwanda ngo tuvuge ngo dore ikarita y'umwemfuruwensa ubwo ifite godifada ni ikindi kibazo kinakomeye nawe yego ni na mpamvu uyu munsi wari ubona RIB kugira ngo ize kuza gukiranura bino bintu bisaba kwitonda nayo ni ugufata abantu ikabakategura izinga eh ikamenya ngo abana b'abanyamakuru basaba abanyamakuru sorry ni na mpamvu ubona uyu munsi wa none umuntu akora ikintu mu gitondo ukabona mu gitondo arongera aravuze ukabona n'ejo arongera aravuze ukabona n'ejo undi arongera aravuze bakavuga se RIB irimo irareba hehe si uko itabibona ahubwo irimo irashaka uburyo kidiringa n'ibyo bintu yego kuko hano muri iyi showbiz wakubukira imbwa gusuta amayazimara aya nibyo twese mu gitondo bamutse abantu bakavuga bati mu biganiro wakoze kuva kwa mbere kugera ku wundi wa mbere twereke bakabinyuramo ni izina ry'imana ngo ijuru wazasanga imiryango yacu abenshi ari abapfakazi abandi ari kugira gute baradufunze baratumaze aya nibyo kabisa kuko nta kintu tuvuga hano kizarimo amakosa ahubwo iyo baguhamagaye urazwa guti rero njyewe ntabwo nizi ko bino bintu bigize icyaha ni ukuri ni mumbabarire ukemeye ikaje showbiz ikimenye imenye muhire navuzeho mumumagaye turahanga eh muhire muvunya arimo araguhamagara aragusaba imbabazi ku kiganiro yagukozeho
uramubabara ndamubabara ariko nagisibeho siko babimaraho urabyumva nkaba ndagisibye nkitahira abantu bagahitambwe bati ngaho tahamagara n'uyo ngaho taha ariko ibintu ntuzabyumva hamagara n'uyo musaba imbabazi n'uyo musaba imbabazi ati nagikureho nagikure nagikureho wajya gutyo ugasanga ugasanga cano ibaye demonetize kubera ko ibiganiro byose babisibye umuntu akaba yari yahurudutse akaza n'igicane akakubita muhira akaba tutangaha aramureze muvunya turutse aha aramureze skyda turutse aramureze pionika aramureze bagera kuri ribuza babase ikiganiro cyasigaye tugikureho kurayi cyamuvunya kurayi cyampionika kurayi cyakamarade kurayi cyarumeho kurayi cyarunaka kandi gasigaye demonetize stress kakwicuge stress kamira kwicira stress n'ibujya wiyahura udahisa cyangwa mu biyo byabwenge ibitabi hafi aho urabyumva neza so nibagerageze dukora ibintu biri buze kugira ibyo bungura societe kandi twirinde kwinjira mu miryango y'abantu twubake moshe twirinde kwinjira mu muryango w'abantu hari umuntu uzinjira mu muryango amajene twakoranye ikiganiro avuga ati dushime imana ko muri urwanda nta muntu wemerewe gutunga imbunda ku buryo burofisho ati kandi ndasaba imana nzarinde mva muri urwanda ndinda mba mu mubiri nta muntu wari wemerewe kuyitunga kuko abantu bamarana moshe wajya ubyuka mu gitondo ugasanga hari mashini iganiriye ku muryango barindiriye ko guturuka ku mukozi uje gukingura bari bumurase bakarinda bageza ku nkoko iri buze gusohoka na bose bakabigenderamo bose bakabigenderamo kandi bizize umupapa wowe akutwaye twireba twe twaje muri showbiz ngo tuze kubikora wisigiye iwanyu mu cyaro wisize papa wawe na mama wawe wisigiye abavandimwe wawe mu cyaro bafite ubundi buzima wibereyeho none kubera amakosa urimo gukora n'amadego urimo kugenda ukora ubaye wa mwana mu butukisha nyine ngo dore kiriya cyane ngo dore uburere bwa hanze ntitubona ngo biterwa na nyina wa murezi sha yuno bintu mbona birenze kandi reka dusoze muvubira buriya byose buriya tubwiye abantu buriya ntabwo bose afata n'ibyo ashaka bona byamugirira akamaro oya kandi baraza kutuza nk'ubu ibi byavuga iki oya ntacyo twabwiraga niba wumva ntacyo twababwirwa n'akazi kawe ariko uvuga ibyo yumvishemo ubwo yabyumvise batwara ibyo rero muvuda gushime cyane wakoze cyane muhire